umuntu akavuga ati aba bantu ni ni aba ni harimo bantu urumvishije ariko urumva satani ukuntu ari umugome urumva satani ukuntu ari harimo bantu urumvishije bifite ingaruka mbi mbi inyangamugayo ntabwo yagiraga moko urumvishije inyangamugayo ntabwo yagiraga moko inyangamugayo mu bahutu yagombaga kubirimo mu batutsi zirimo mu bakizi zirimo donc inyangamugayo urumvishije ni ko gusobanura ubu ngo na nguriya muntu nuwo mu bantu urumvishije iyo bavuze mu bantu babavuze mu nyangamugayo umuntu w'abantu umuntu w'abantu muri babandi bafite uko batoje abantu umuco umuntu wavutse mu umwana wavutse mu bantu ntabwo akora akora umwana wavutse mu bantu ntabwo ahangara ntabwo hari icyadahanga hari ikintu avuga ati oya ubundi bavuze ikigarasha haba hari ubwana bakita seti haba hari cyo bita imari yitari ikigarasha buri imari nicyo bundi bishatse kuvuga mu yandi magambo ko iki kinyamakuru kiri muri ubwo buryo nari nkivuzemo abantu banavuga ko kirimo kwaha kwa leta bakavuga bati noneho leta itwigisha umwe n'ubwiyunge itahindukiye itahindukiye ngo iyamagane uyu muntu wavuze ibi bintu cyangwa se ngo urwego rw'abanyamakuru bigenzura nabo babisesengure bamusabe gukosora iyo nkuru kuko nicyo itangazamakuru rivuga yakabaye yihutira gukora mu gihe inkuru itaba itariyo yakabaye avugurura inkuru akabikuramo cyangwa se akabisobanura ariko kugira ngo akure abantu mu rujijo ntago byagira ingaruka ku bumwe n'ubwiyunge reka tujye twumva ngo twigire ku mateka twigire ku mateka twubaka u Rwanda twifuza yego twigire ku mateka turisubiremo iryo jambo rirakomeye twigire ku mateka twigire ku byabaye twigire ku byo twahuye nabyo twigire ku byo twabonye twubake u Rwanda twifuza twubake u Rwanda tuzasigira abadukomokaho twubake u Rwanda ruzifuzwa umunyamahanga akarwifuza akavuga ati buriya Rwanda ndashaka kurugenda ndashaka kuba nanabona ubwenegihugu bwa kiriya gihugu tubonye uko ki bene data bavandimwe turabinginga Kristo ni utubwira gukora neza Imana idutegeka gukunda mugenzi wacu nkuko twikunda Imana idutegeka kubaho mu buzima urumvishije butabangamiye buri muntu butabangamiye mugenzi wawe reka tureka se twarebeye n'iyi corona iki dusigiye idusigiye ko abantu iberetse ko isi ntisakaye uwari wese yamunyagira nta mureko igira isi ntiwayisakaza itegura isi ntiwayisakaza ibati nta mureko wayiha iragwa ikakunyagira rirava rikakotsa urumvishije hari umugabo ujya ukunda kuvuga ati atereka isi ntigira imbabazi urumvishije ati isi ntigira imbabazi peneta turebe iyi si turiho ariko isi wajeho utari bumareho imyaka myinshi n'ijana urumvishije hari uwo bari wumva wagize nibura uretse mu gihe cya kera wagize 300 cyangwa 100 ngahe nk'aba Nowa urumvishije imyinshi si ijana Imyinshi ahantu utari bumara imyaka 200 koko uhatinde urwana n'abantu ariko reka nkuba imyaka nigera muri 20 umuntu yageze mu myaka 50 ubutabasha kugitera gutera igipfunsi utangiye gukoresha vuga uti ibitekerezo utangiye kunezezwa n'abana buzukuru abuzukuruza naho ubugeze none ahantu isi utazabasha gushyira mu mufuka akantu kawe warubiye ngo gashyire mu mufuka gashyira utya nk'ukuntu ufata ka wareti kawe ukagashyiramo udufaranga ugashyira mu mufuka ukagenda ahantu tuzava mwaretse tukahasiga neza aba Yehova baravuga ngo izaba paradiso mwaretse aya mazu twahubatse rwose abazaza cyangwa se n'umuzuko niba ariko wenda biri uretse ko wenda ntajya nemeranwa nabo ariko nibura twazanazuka tukaza tukaba muri ya mazu meza twahasize tukasiga isi isukuye tugasiga isi itarangwa n'icya Imana yaturemeye isi kugira ngo ibeho itarangwa n'icya kabuto rero uriya rubuto ruragatsindwa ruriya rubuto ngo haruriye ngo aravuga ati nyamuneka icyakubwira ukuntu ruryoshye satani ni umugome kabisa
imana ari turemeye isi tugomba kwishimira mitarimwa mo kwitarimwo akavuye itarimwo inuza ibi byose tubona ni ingaruka z'icyaha urumvishije umuntu utuye mu cyaha rero tewumubwira ntabwo uzamukuramo kubona umuntu ngo abone ko ari iki niki ntabwo uzabimukuramo umuntu utuye mu cyaha ntabwo icyaha ni nka virus. It's like a virus. Urumvishije ni akantu kamunga umuntu kagenda kamumunga icyo cyaha rero tukivemo noneho dukundane kunda mugenzi wawe nkuko wikunda numukunda ntuzamugambane urumvishije numukunda ntuzamutererana numukunda ntabwo uzavuga uti hari abantu tubona hari ibyabaye muri iki gihugu ariko ukabona n'abandi bantu bagiye bafata abantu bakabarukora akamuhisha akavuga ati uyu muntu twahanye inka twarageze ubupfura erega tuvuga ubupfura intore nziza nifite ubupfura urumvishije ifite ubupfura ifite za kirazira ya kirazira kugira gutya kirazira gutya donc ikabyimakaza ikabi bifite urumvishije bituma dusakuza cyangwa wenda tukabasha no kujya mu kiganiro nk'iki dukunda igihugu patriotisme ubumwe n'ubwiyunge tubwimakaze urakoze tewe wenda umuntu dukurikiye avuga ati umwe n'ubwiyunge tubwimakaze burahari kandi n'ibipimo bugaragara ko buhagaze neza tukatuzabigira indisije turebe koko umwe n'ubwiyunge tuvuga burahari burahamye koko twabuha garanti y'igihe kingana iki ibyo byose ni ibibazo tuzibaza abantu bagenda bibaza tubirebere hamwe tubisesengure ntabwo turi abahanga bwo gusesengura ibintu ariko muri demokarasi igitekerezo cy'umuntu uwo ari we wese kirakonta yaba icy'umuswa yaba icy'umuhanga yaba icy'umunyabwenge yaba ikikiye bose bazana ibyabo bikajya hamwe hanyuma bigahuzwa bigakurwamo ikintu kimwe kikagira akamaro hanyuma rero ikiganiro twaganiragaho wenda turi kugana ku musozo tugiye kugana ku musozo wacyo ni ukurebera hamwe amazina abantu bita abandi twarebeye hamwe uburyo ayo mazina yakoreshejwe n'impamvu yagiye aza wenda ntabwo twigize tugaruka cyane cyane nko ku yavugwa nk'ibigarasha ni amagambo yagiye akunda gupromotingwa n'abayobozi kandi bakomeye bashaka kwerekana ko abantu bari kurwanya igihugu wenda ari abantu ubundi iyo bavuze ikigarasha haba hariho bwana bakita seti haba hari icyo bita imari iyo utari ikigarasha uba uri imari nicyo ubundi bishatse kuvuga mu yandi magambo kuko bagendeye ku ikarita kandi ikarita zigira ibigarasha ni bya bindi bitabara rero byondi sibyo mu kuri kose ntabwo twajya kuvuga ngo wenda ni gutesha abantu agaciro nk'uko byakozwe muri 1994 muri jenoside yakorewe abatutsi aho bavugaga abantu ko ari inzoka abandi bakavuga ko ari inyenzi twavuga ngo n'ubundi abantu bataramutse batabihaye umwanya cyangwa bakabiha umwanya bishobora kujya gusa ni byiza rero ko abantu babitekerezaho mu gihe cyo gukoresha amagambo ku buryo umuntu wese yaba yafitiye ubusobanuro bwayo ariko mu by'ukuri iyo nayo igiye kuba imvugo yo kushaka kugaragaza ko umuntu mutavuga rumwe ameze atyo hari n'ikindi kera bavugaga biba bitandukanye cyane umuntu ngo kuvuka mu bantu byasobanuraga iki byasobanuraga kuvuka mu nyangamugayo urumvishije inyangamugayo ntabwo yagiraga amoko urumvishije inyangamugayo ntabwo yagiraga amoko inyangamugayo mu bahutu yagombaga kuba irimo mu batutsi zirimo mu bakizi irimo donc inyangamugayo urumvishije ni ko gusobanura ngo uriya muntu ni uwo mu bantu urumvishije iyo bavuze mu bantu baba bavuze mu nyangamugayo umuntu w'abantu umuntu w'abantu muri ba bandi bafite uko batoje abantu umuco umwana wavutse mu bantu ntabwo akora umwana wavutse mu bantu ntabwo ahangara ntabwo hari icyo adahangara hari ikintu avuga ati oya iwacu iki ntabwo bigeze nk'uko tuvuga ngo kirazira kumena igisabo urumvishije kirazira akaba azi ko ari nk'ukumena igisabo yatojwe nk'igisabo urumvishije ati kiriya gisabo cyicara ahantu bakagicundamo amata ikirere cyangwa se bakakinywesha amata ariko ntabwo kirazira kuba mu bantu uvuze ibyo ngibyo binyibutsa umunyamakuru umwe uherutse yitwa Jean Lambert Gatare amaze n'iminsi ari kubisobanuraho waba ushaka guhuza nawe kuko
hari akadokumentari yakoze ndi buhuza nawe kuko ntabwo namwumvishe hari akadokumentari yakoze kavuga ko yashaka kugaragaza ku mwana wa Rusesa bagina yaba kuko byari biturutse nko ku magambo yaba yaravuze kuko yaramuporovotse bisa nkaho ari kumuporovoka cyangwa kugira ngo bikorwe nuko yaravuze ati nzakoresha inzira izo zose ariko papa nzamugarura hanyuma rero yasaga nkaho amugira inama muri iyo documentaire yarakoze haraho yageze rero aravuga ati wa mwana we ko mperuka mama wawe avuka mu bantu byaba byaragenze gute ati yariko nawe numvishe mu minsi ishize yaragiye yaratukanye ibyo bintu rero abantu babigizeho confusion babigiraho babigiraho ibitekerezo bitandukanye kugeza naho bavuze ko uwo mama uwo muhungu Trezoro muhungu wa Rusesa bagina yaba ari umututsi nyina dushingiye ku moko yabayeho mu Rwanda hanyuma Rusesa bagina akaba ari umuhutu kuvuga rero ko uwo mubyeyi avuka mu bantu abantu babihujije nuko uwo munyamakuru yavuze ko ashaka kugaragaza ko avuka mu batutsi tubivuga uko biri hano tuvuga ukuri urumva ibyo ni ibintu abantu bagiye bavuga kandi iyo nza kuba ninge wabimenye ngenyine nabwo aba yaragiye kuko ntanubwo yabivugiye hano ku mavu yabivugiye ku bindi bitangazamakuru bitandukanye n'ubu ngubu hari inkuru nabonaga kuri WhatsApp iri gucicikana yuko we yanavuze yuko atashaka kuvuga iby'abatutsi by'abahutu n'abatutsi hanyuma niba arimo kwikosora ni byiza niba iyo mvugo y'ubwayo wenda dushingiye ku byo waruvuze iyo mvugo y'ubwayo uyikoresheje kuko hari ikintu ushobora gukoresha ku muntu abantu bazi ubwenge no gusesengura bakavuga bati washatse kuvuga iki ariko wazimije bakavuga nk'uko uri kuvuga ushobora kuvuga uti cera abantu umuntu wavuka twavuga mu bantu yabaga ari umuntu w'ubupfura n'iki ariko wazimije uyu munsi noneho kuvuga bwa bupfura abanyarwanda bari basanganywe tutavuze ubwoko ubu n'ubu bari bagufite bose ahubwo uyu munsi hari abashaka kubwikubira kavuga ati wavuga imfura cyangwa se umuntu agasanga yitwaje nka bya bindi wavuga ati ukasanga mu kazi ngo nguriya ni intore ahubwo asanga nguriya ni imfura ugasanga bafite ikintu kijimije barimo gushaka kuvuga ndagira ngo nkubwire umuntu ubupfura umuntu arabuvukana urumvishije ubupfura umuntu arabuvukana nk'abana banjye bazi ngo hari ikintu batakora iyo umushyitsi aje baraza bakamusuhuza bakamubaza amakuru wa mumeze mute bakongera bakajya aho bagomba kuba bari barimo gukinira ntabwo umwana donc iyaje hari abana bashaka kuza nko gusaba ikintu hari ijya abana barimo gukinira mu gipangu abana abandi bana bagakomanga bahaciye bati turashaka icyo kurya abana baza birukanka bakagenda bakabwira abandi bagenzi babo barimo hariya mu rugo bakuru babo bakabwira bati hari abana bashaka icyo kurya bakakibaha cyangwa se bakafata no kucyo bari bafite cyabo bakagishyira bari nk'abo bana umuco wabo barawimakaje bazi ko twababwiye ko gutanga ari byiza urumvishije ntabwo Imana iduhaye umugisha tukabona ifunguro ntabwo niyo twaba twari haze cyangwa tuvuye nk'iwawe tukaba turiye ntabwo dushobora kugenda ngo turimene iryo funguro abana bazi ko bagomba kurya bakabirya cyangwa bakazanabirya n'ejo ariko bya bindi abantu usanga bateta ngo baramene ibyo kurya ni ibintu bibi n'Imana irabihamye icyo rero cyo nshaka kubwira hari ko itakura mu bana banjye urumvishije kuba bazi ngo gusangira n'umuntu ni byiza gukunda umuntu ni byiza ku ishuri ni byiza urumvishije ndashaka n'umuntu amenye nacyo atoza umwana we ubupfura ubupfura umuntu arabutozwa ubupfura umuntu arabukurana ubupfura ntabwo ari iby'amoko hatazagira ukubeshya ngo ubupfura ngo bugirwa n'aba ngaba gusa ubundi bugirwa n'aba ntabwo bagira bene data nkanjye usenga nkanjye wasomye bibiliya ntabwo nize ibi by'amoko mbifata nko kumva ngo wenda ngo hano ngo hariho ngo niko mbifata narabisobanuye iyo abantu bubatse ku moko iyo Imana iza kuba yararemye Adamu ikamurema ari umuhutu yamukuyemo urubavu rumwe ntiyamukuyemo ebyiri bibiri irabisobanura ntabwo hagombaga kuva mu yu havemo nawe ahubwo amateka wenda cyangwa se bitewe n'ukuntu abantu bagiye bakura
bakura bagasanga iyo politiki iriho cyangwa se iyo noziriho ugasanga bagiye bashira amoko ariko n'amoko rimwe na rimwe tarije bavuga ngo n'abazungu babituzanyemo ariko nubwo baba barabituzanyemo ntago byagombaga kugudutanya nakubwiye ibihugu bifite amoko menshi kandi ntibibabuza kubana usanga umuntu arongora akarongora hariya nta kibazo bafite usanga undarongora hariya ugasanga nta kibazo bafite urumvishije tubirenge ibintu ahubwo twe twubake ko duhuje igihugu ko igihugu ni ingobyi duhetse tuvuga iti ingobyi yacu twayirinda dute urumvishije abantu dukunda mwabana mwe mu rugo niba gutoza gukora nabi ubabwira uti ntabaga aribyo niba gutoza kwanga umuntu ubabwira uti bisibyo ni nacyo kintu cyakagombye no kuzabaho ejo hazaza abatureberera abatuyobora bafite inshingano kubishyira mu bikorwa bazatwemerera amashuri umwana wa runaka ajya yigana n'uwa runaka yaba ari ukomeye yigane n'abageze gute ntituzongere kubonaho amashuri ahenze ngo abango babiga muri ngo privé ngo ecole privé ngo babiga ngo mu ma urumvishije iyo abantu bize hamwe bakasangira bagahura ntabwo bakora ikintu kibi umuntu azajya amenya ngo hari umwana ushobora kuva iwabo batamupakingiye hari umwana ushobora kuva iwabo batamuhaye umugati usize bubandi hari umwana ushobora kuva iwabo batamuhaye yawurute hari umwana noneho bamenye ngo bibaho umuntu akure gutyo avuga ati bya bintu bibaho burya hari n'ababurara ngo hari umwana wigeze kubaza wa atari ko ati dadi ati gutukana ni ibiki ati bisabite urumvise nk'uwo muntu yatoje neza umwana we ntabwo yigeze yumva urugo rw'iwabo rutukana rutongana gutukana ntabyazi ageze mu myaka 17 urumvishije ariko ntazi gutukana icyo ari cyo uwo muntu Imana izamuha umugisha abantu bameze gutyo bagiye batoza abana babo ibintu bimeze bityo ni byiza Imana ibibahera umugisha urumvishije ndashaka rero tujya gukora konkrisiyo cyangwa se tujya gusoza tewo Imana igiguha umugisha uravuga iyabaga Imana yaguhaga umugisha cyangwa ikaduha umugisha abubwira bakumva kuko uri umwarimu mwiza abubwira bakumva bakabasha kumva bakumva batuye umuntu hari ibyo afite ndetse n'inzego zifite ubushobozi bakagutera n'inkunga bakavuga bati uyu muntu tumuteye inkunga yabasha gukora ibintu byiza kuruta yabasha kugera kuri urumvishe yabasha kubona transport akagera mu bweyeye akabasha kugera rusumo akagera za gabiro akagera donc ahantu hose ukahagera ukabasha kuvugira umuturage cyangwa se ukabasha kumvikanisha aba tukabona umuntu urimo kuduha ikiganiro ariwo mu majyaruguru ikiganiro nk'iki nkuko turimo kugita mu majyepfo mu burasirazuba donc ahantu hose mu turere hose ukabasha kugerayo kandi Imana iguha umugisha abantu bafite umutima wo gutera inkunga wo gufasha umubavu Imana ikomeze kuha umugisha ahubwo dukomeze twigisha urukundo urukundo ni rwo Yesu yadusize Kristo aturaga ngo arega ni nayo mana urukundo ni Imana urumvise umuntu iyo byaye umwana ukamwitanyira urukundo nuko ushaka kurwo rukundo rwa mamara urumvishije rero ndashaka kubabwira ibintu bibi hari abantu bavuka batari babi ariko akazabyigishwa n'abandi bavuga ngo ingwe ntiyarize gufata kugakanu yarabwirije ugasasanga umuntu akura bamubibamo ibintu bamutsindagira bene data ibyo bintu ni bibi ugasanga umuntu arifite ibyo yashyize mu mutwe ugasanga afite ibintu yaje arabika bitari nabyo nari nturanye n'umuntu akajyahora yari umukecuru akajya ahora abwira umwuzukuru yabanaga n'abuzukuru be akajya ahora abwira abuzukuru ibintu bibi nza kumubwira nta ariko mukeje hari ikiganiro gikwiriye abantu bakuru hari n'igikwiriye abana nkaba ese nk'uriya nk'abantu buvuga babi cyangwa se umuntu uriya muntu uvuga ko ari mubi uturanye wawe uvuga ko arimo ukamwangisha uyu mwana ejo nakura akazakundana n'umwana wawe izo ntambara uzazikira ayo makimbirane uzayakuramo uti urumvishije rero ese abantu ni kuki batega ubundi dufite ikinamico kuri arabiye ikinamico buri wa kabiri buri wa gatandatu hacaho ikinamico kumva kiravuga terike ibintu bibaho urumvishije abavandimwe tujye tuvuga tuziga uvuga uziga kuko ibintu uvuga haraho byandikwa noneho cyane nk'iyo ukoreye kuri social media
haba mu myaka 30 bazabona ibyo wavugaga. Iciza rero no gukora uvuga uti hari cyo hari umusanzu ndimo gutanga. Tuvuge dufite umusanzu turimo gutanga. Twe kugira ibyo twubaka bizagarura ibyigeze kuba hanyuma. Wenda pasteri arimo aravugira mu migani myinshi cyane bigatuma wenda na data buje yavugiraga mu migani. Ariko kuri sije nari mvuzeho nari namubajije ariko ari nawe waruyizanye avuze ku kintu cyo kuba umuntu baravuga ati uriya muntu niwo mu bantu mbihuza n'umunyamakuru herutse kubivuga mu byukuri umuntu ashaka kuvuga wenda ikintu ashingiye ku byo waruvuze wowe uriya uri uwo munyamakuru nkuko umusobanuye nawe namuvugaho akwiye kwigarura habaho icyo bita kwinenga kwiseka kwigaya urumvishije kwigaya uyu munsi ni buvuga umuntu nguriya niwo mu bantu kandi avuka ku babyeyi babiri bamufiteho gene nizimwe bamufiteho ariko dushingiye kubyamuka kubyamuka urumva niho yaganishaga yashakaga rega ntabwo turi abantu yashakaga kuganisha hari yavuga ati nyoko ko twari iki niki ubundi we waje ku icyo ni nko kubaza imana ngo wamuremeye iki urumvishije uriya mwana ntabwo yavutse kuri runaka na runaka yabihisemo erega ari byo duhitamo nakagombye guhitamo kuba naravukiye ku muntu ukomeye nakagombye kuba narahisemo kuvukira ku muntu w'igihangange nakagombye kuba narahisemo kuvukira ku muntu uvuga ari kijyana nakagombye kuba narahisemo kuvukira mu barangira urumvishije nakagombye kuba naravukiye mu rubiri nakagombye kuba naravukiye muri state house ariko ntabwo tubyiha ni imana ibitanga nakagombye kuba naravukiye nakagombye no kuba naravuze nti yo nibura mvukira mu burayi mvukira hana ariko aho imana yampaye kuvukira ndayihashimira ndayishimira ko ndiho ibyo rero iyo ujya kuvuga umuntu ngo ni iki niki ngo ni ibi nibi biriya bintu bi ntabwo ari byo ntabwo ari ibyo wamuvandimwe we rwose yaho nuku rega reka nkubwire ikiganiro utanze n'ubu nanjye icyo ntanze sinzi wenda harabo uretse ko nababwiye ngo mvuga nka databuja ni Yesu Kristo niwe umpemba mvuze kumbaza uko mpemba ariko arabifite n'uyu mwuka mpumeka n'ibihembo yampaye icyo nshaka kuvuga nawe yavugiraga mu migani reka njye nanayivugiramo kuko yadutoje neza Yesu Kristo yadutoje neza ndashaka kukubwira iyo uvuze hari umugani uvuga abantu bagase baba bikabasesereza bakavuga batari kwiki kintu niki mu bantu none se savukaye isavukahe ubwo aho ngaho wenda ni mu mpisi ni mu birura isavukahe ibyo tujye tubirenge n'uwo mubyeyi ari mu rukiko ari mu rubanza urumvishe tumurindire turebe urubanza rwe ruzagenda gute aracyari umwere ruzagenda gute ubwo ntibaramukatira hari ibintu njya nirinda kuvuga turebe ejo bizagenda gute ejo twatungurwa no kuvuga duti bimeze bitya twabigenze gute nicyo kibazo twarihuse twabanje tukarindira tukavuga ko izi ubutabera buracyahari buzamuhana cyangwa buzamurenganura tukaba ari cyo kintu duhagararamo hari icyo bita guhagarara mu kera gati tugahagarara mu kera gati donc ugatera intambwe ariko ntuze gutsimbura so bene data njyewe ijwi ryanjye ni ukubabwira gukundana ni ukubabwira ubumwe ubwiyunge amahoro twimakaza amahoro twimakaze demokarasi twimakaze amajyambere icyo ngicye nicyo nshaka kubabwira turenga ibintu byose byatugarura mu kwibuka ibibi byose byagiye bibaho tubyibagirwe ahubwo twubake itafari ryawe itafari ryawe ribi ryo kubaka umusingi ribi ryo kubaka igihugu ribi ryo kubaka ubunyarwanda ribi ryo kubaka inuza kubaka amahoro iryo ni ryo ahubwo ndasaba bazatwubakira amakrabu cyangwa se ibibuga muri buri murenge bajye bagenda bahashyira nk'inzu yigisha amahoro yigisha gukunda igihugu patriotisme yigisha abantu abanyeshuri bagiye gukinirayo habe ya za krebu urumvishije kirabu zigisha abantu ibyo bintu tewo imana ndi guha umugisha kugira ngo tuve kuri ino ngingo tunafate umwanzuro dusoze nuko wenda twavaho tubivugiye rimwe umuntu akareba waruri impamvu naringarutse kuri iyi sije nawe ukanayigarukaho ukavuga kuri uyu munyamakuru wavuze gutya hari abantu bashobora gutekereza bakavuga batari ko uyu munyamakuru wavuze ngo umwana wa runaka avuka ati ko mama wavuka mu bantu
wenda umuntu akaba yakwibaza ati se papa wavuka hehe ati kuko asobanura avuga ko ngo yavuka mu bantu ariko ngo yaje gutakaza ubumuntu bo nuko nguko bisobanurwa ariko umuntu akibaza hari inzego zishishikariza abantu ubumwe n'ubwiyunge izo nzego zirahari zigisha abantu zikanakumira abantu gukoresha amoko mu buryo bumwe cyangwa ubundi nubu hano nta gihamya kigaragaza ko yakoresheje amoko ni ibyo dukora n'ubusesenguzi bwo kureba umuntu ibintu yavuze impamvu yabivuze kuko natwe ubu mu kigano hari abantu bari buze kwanariza bavuga batahangaha mwavuze gutya ni byiza ko abantu bagaruka bakatubwira batahanga mwakosheje ubutani muzabigenze gutya kuko twese turi abanyeshuri turigisha kandi n'abadukurikiye nabo bakatwigisha babicishe mu bitekerezo bitandukanye ariyo mpamvu nifuza ko igihe cyari cyo cyose twe nago tujya dufunga comment uko zaba zisa kose zidutuka zigira gute turazakira kugira ngo zidufashe kugira ngo tubashe kwisobanukirwa no gukomeza kubaha ibintu byiza kandi bibanogeye none ahangaha umuntu akibaza iyi mvugo ntago ishobora kugira ingaruka kuri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge cyane ku bantu ko cyane ko mu Rwanda 62% n'abantu basomye bazi gusoma no kwandika donc uvuga ngo ni incabwenge bafite ubwenge baratekereza n'abatazi gusoma no kwandika nibuze ko badafite ubwenge barabufite ariko wenda icyo twavuga batandukaneho n'ubumenyi hari n'abafite ubwenge rwose batasomye bafite ubumenyi ariko barusha abantu bizi cyane none umuntu yakibaza ntago bishobora kugira ingaruka kubumwe n'ubwiyunge mu gihe iki kintu cyaba kitumvikanye neza n'umunyamakuru wenda akabisobanura ariko imvugo nk'izi ngizi kubera iki wenda mvuga ngo cyagira ingaruka nuko icya mbere cyavugiye ku kinyamakuru abantu bafata nk'aho ari ikinyamakuru gikora propaganda cyangwa se kirwanya batavuga rumwe n'ubutegetsi kandi nawe yarabivuze ati nge gahunda yacu ni ukurwanya ingengabitekerezo ya genocide ati uko byaba biri kose ati urwo rugamba rwo tururimo kuba cyavugiwe aho ngaho n'abantu bagifata gutyo akaba ari nayo mpamvu wenda bashobora kuvuga bati ni nabyo yahuzaga nabyo n'uwenda yahuzaga n'iby'amoko ariko yarazimije ni ikintu utabonera ibimenyetso ntago wabibonera ibimenyetso ngo uvuge ngo ni gutya n'icyo yatekerezaga none umuntu akavuga ngo nta ngaruka bizagira ko iki kinyamakuru kiri muri ubwo buryo nari nkivuzemo abantu banavuga ko kirimo kwaha kwa leta bakavuga bati noneho leta itwigisha ubumwe n'ubwiyunge itahindukiye ngo iyamagane uyu muntu wavuze ibi bintu cyangwa se ngo urwego rw'abanyamakuru bigenzura nabo babisesengure bamusabe gukosora iyo nkuru kuko nicyo itangazamakuru rivuga yakabaye yihutira gukora mu gihe inkuru itaba itariyo yakabaye avugurura inkuru akabikuramo cyangwa se akabisobanura ariko kugira ngo akure abantu mu rujijo ntago byagira ingaruka ku bumwe n'ubwiyunge ibyo ibyo ari byo byose ingaruka irahari ingaruka ya mbere nuko nawe mutabyumvishe kimwe urumvishije kuba uyu munsi bikikubabaje bihari n'undi byabaye hari abantu byababaje njyewe reka mpagarare mu mwanya w'ubunyamakuru nambara ikote ry'ubunyamakuru ndabizi gusa nuko nzi ko ari imbuga nyinshi mu muri nuza nawe kandi iyo biza kuba bitarababaje abantu ntabwo baragarutse mu itangazamakuru ngo abivuge yisobanure ndashaka kukubwira ingaruka ku bumwe n'ubwiyunge irahari niba uyu munsi turimo gushishikarizwa kwiyunga urumvishije erega hari ikintu tukwiye kugira niba mu gifaransa hari imvugo bavuga ngo evite divize pour régner irinde mbatanye niba ariko mbayitanye mbategeke urumvishije donc hari ikintu dukwiye kwievita nyine tukakirinda so niba uvuga ngo nako niba byaranavuzwe by the way umuntu akavuga ati aba bantu harimo bantu urumvishije ariko urumva satani ukuntu ari umugome urumva satani ukuntu ari umugome harimo bantu urumvishije bifite ingaruka mbi abantu batagira ngo satani ni we satani wenda satani ni umuntu ushobora guteza umuntu useho yano desore ntabwo ari byo ndashaka kuvuga satani se kibi rusifero ni mubi akoresha ikintu umuntu kibi urumvishije erega nibyo dutegeka kristo aravuga ati nushijya kuvuga wenda uretse ko binatunanira benshi ngo ujye ukaraga ururimi rwawe karindwi 7 times ngo nibwo uza ijambo uba ugiye kuvuga uzajya uba warikoreye ubucukumbuzi urumvishije donc rirahari ukumva by the way ryafekise n'uwo mwana wari bwiwe n'umubyeyi we n'abandi so icyo nshaka kuvuga rero ubumwe n'ubwiyunge
leta yubatse reka tubwimakaze ahubwo dushaka imvugo zibushyigikira yabaga mu matorero yose mu madini n'amatorero miryango societe civile zubakaga ijambo rishyigikira ubumwe n'ubwiyunge rishyigikira ubumwe ubwiyunge n'ibintu bibiri ni nabyo bizubaka iki gihugu icyo nanakikwibwirira ubumwe ubwiyunge n'ukuri n'ukuri nkongeye urumvishije n'ukuri nkongeye ubumwe ubwiyunge ni ikintu kizadufasha kubaka igihugu tutumva ko umuntu ngo ari uwo mu bantu tutumva ko umuntu ngo ari uwo ngo mu bene data turashaka umusanzu umusanzu n'ukumva ne ukarenga iki kintu cyo kuvuga ngo namacakubiri ibi namacakubiri namacakubiri ntabwo nkubeshye niba umuntu avuga ati umuntu avuka mu bantu nakubaza nti data we yavutse hari inyamaswa zibyara batandukanye warangije kubatandukanya nicyo nicyo niyo mpamvuze uti namacakubiri nuko izo ngo ngo muri ayo mateka yahashize ngo umuntu baravuga bati umugore wawe n'uyu n'uyu n'uwo muri ibi tandukana nawe cyangwa mugirira utya ngo uyu umugore wawe nagende ngo abana ariko naba naba ngo bene data ibyo bintu urumva hari ikiza bitumariye byatumariye ko byaduhekuye ko byasenye bwa bumwe n'ubwiyunge ko byasenye bwa nubwo ngubu abantu baracyarwana no kubaka ibintu wambajije ijambo uravuga uti hageze ikiba hari noneho ntibyaba ari nkago ahedi fevere nirinze kuguha igisubizo ariko igisubizo ndizera ko buri muntu wese agikura muri iki kiganiro ahubwo turebe ngo ese igisubizo cyaba cyiza ni iki niki twakwimakaza ahubwo bikabyara igisubizo cyiza pastora yifurenye kuba yavuga urumvishije so imana rero ibaho umugisha ariko twirinde amacakubiri iyo uvuze ngo umuntu avuka mu bantu ubuvuze hari ikintu buhishe ari cyo bita ishinga ngo inshinga ihishe ngo yo mu mbundo urumvishije verbe no conjugue ni inshinga iri mu mbundo idakonjizwe ndagira ngo rero mbabwire ibyo bintu bihishwe bimeze nk'ibintu bifuritswe ibyo bintu bitanya byangiza ubumwe bw'abanyarwanda bakunzi b'Umavu TV online mbibutse ko turi kuganira ku kiganiro twahaye insanganyamatsiko yo kuvuga ngo abantu bakunze kwita abandi amazina atandukanye ibigarasha intore interahamwe ese izo mvugo zirakwiye twabivuzeho ibintu byinshi cyane nawe ufite igitekerezo cyawe ujya muri comment ukiduhe nta kibazo kandi niba mugira ikibazo cyo gutanga comment wenda hari ubagirira nabi ariko usibye ko ntawe turumva watanze igitekerezo cye hanyuma bakakimuziza wenda abo twumvishije n'abagiye bakoresha imbuga nk'izi ngizi zacu za social media dufite ingero z'abantu bavuga ko bagiye batanga ibitekerezo byabo bakabakura mu kazi abadukurikira murabizi hari abo bakuye mu kazi kubera ko bafunguye ibitekerezo byabo imiyoboro ya YouTube bagatanga ibitekerezo byabo bikaba ngombwa ko bava mu kazi ariko nta muntu turumva wanditse kuri YouTube bakuye muri mu kazi kaho yakoraga nicyo nifuza rero nuko mwajya mutanga ibitekerezo byanyu wabona bikubangamiye ufite uburenganzira bwo gukorera indi email ikaba ari ukoresha ukayita amazina yandi atandukanye ukanaduha subscribe ukoresheje iyo email ntacyo bitwaye so rero mushobora gukoresha ariko gutanga igitekerezo mukabyiyumvamo kuko turashaka kugira ngo abantu batekereze bavuge ibyo bavuga n'iki babivuge ibintu mutekereza mubivuge ibyo mukora mubikora ariko mudakora na gahinda ngo ukore wumva warabujijwe uburenganzira bwo kuvuga nyamara uwavuze ntacyo yabaye ariko ntibinavuze ko hari ingero zifatika z'abantu babura bavuze abantu babifungirwa ugasanga hari izindi mpamvu wenda ziri ku ruhande bavuze bati izi mpamvu wenda nizo dushingiraho turega umuntu runaka ariko abenshi bakavuga bati ariko ashobora kuba yarazize ibi yakoze nk'urugero nkanjye nakitangaho urugero hari inkuru twakoze abantu bakajya batubwira ngo tugomba gutanga donc ngo hari inkuru ubusesenguzi ngo kumva nk'umuntu akubwiye ati mukimara gukora iriya nkuru ya runaka ati mukimara kuvuga ba runaka ati ntese numva bari bugufunge ati ntese numva biri bugende gute ugasanga nuko nguko abantu bagize gute babaye tubareke se bareke kubitekereza nibabitekereze ariko
kandi nta n'ikindi kizatuma abantu bagira kugira ngo bikunde nyine nuko bazadufunga bakabona ibyo tuvuga tubikomeyeho wenda niba ari nabyo badufungira nyuma bakazagiraho bakarambirwa bakatwihorera bakaduburenganzira twemererwa n'itegeko nshinga kandi bigomba kubaho hanyuma rero nimutanga ibitekerezo byanyu ku biganiro dutanga tugere n'icyo twakosora n'icyo twakongeramo ikindi abantu bashaka kuganira natwe mu bitwandikire kuri nomero za telefone abashaka kudufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi nomero za telefone tuyishyiraho kugira ngo mubikore ku bushake bwanyu ntawe tubihatiye atari n'icyo muduhaye kugira ngo mugire tugire icyo tubakorera ahubwo mwaduhaye kugira ngo tunoze ibyo dukora so rero turabashimiye cyane kandi nshimire Pastor Rwema cyangwa se Reverend Rwema Nins Fidel wabanye natwe muri iki kiganiro akaduha ibitekerezo bitandukanye namwe kandi turabashimiye cyane mwadukurikiye hanyuma rero umwanya ni uwanye ni mu gisharinge mu gikwizano atandukanye ibi bitu bidufashe kugira ngo ubutumwa dutanga bubashe kugera ku bantu benshi turabashimiye cyane rero Pastor wasezera kuba badukurikiye hanyuma tugasoza ikiganiro tubifurije amahoro tubifurije ubumwe n'ubwiyunge tubifurije iterambere imigisha y'Imana aho muri hose turakoze murakoze cyane rero ngaho ni mukore subscribe mu sharinge iki kiganiro mukore comment mukore kuri ako kantu kameze gatya ka like nimukora kandi kuri subscribe murahita mubona ahantu handitse ngo all muhakirike hanyuma handitse ngo all muhite muhakirika muzajya muhita mubona notification ibamenyesha ko ikiganiro tugishyizeho bitiriwe bibasaba gutakaza igihe n'amafaranga kuko iyo mushakisha umubavuma muri gutakaza mega mu buryo butagaragara buhishe ariko mama mutakaza amamega yo gushakisha umubavu TV online so ntago ari byo rero hanyuma mudufashe gusharinga tubikwizana atandukanye mugira ibe byiza cyane turabakunda Bye-bye.